Namakuru yihutirwa namakuru areba buri munyarwanda wese aho ava akagera namakuru rwose abanyarwanda ari buze kubashimisha amakuru rwose abanyarwanda nibayumva bari buze gushima Imana kuko ibintu bitangiye kujya mu buryo nkuko mubizi hashize igihe kitari gito intambara ya Amerika ndetse na Iran ikomeje kuvuza ubuhuha ndetse bikaba byarahungabanyije ubukungu bw'ibihugu bigiye bitandukanye ku isi na hano iwacu mu Rwanda bitabuze rero igihugu cy'u Rwanda ndetse na Kenya byaje kuba bisinya amasezerano y'ubufatanye mu gutumiza ibikomoka kuri peteroli. Murabizi ko ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli byaratutumbye birazamuka bitewe n'intambara ya Iran bitewe nuko umuhora wa Hormuz wanyuzwagamo ibikomoka kuri peteroli waje kuba ufungwa hanyuma ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli biza kuba byazamuka birahenda cyane ndetse n'ibiciro ku masoko bitaretse n'ahandi iwacu mu Rwanda naho biza kuba byazamuka ndetse n'ibiciro by'ingendo murabizi ko byazamutse cyane. Rero dore ni inkuru y'ihumure aho u Rwanda ndetse na Kenya byasinye amasezerano y'ubufatanye yo gutumiza ibikomoka kuri peteroli. Guverinoma y'u Rwanda ndetse n'iya Kenya zashize umukono ku masezerano y'ubufatanye agamije koroshya ndetse no kunoza uburyo bwo gutumiza ibikomoka kuri peteroli binyuze mu muhora wa ruguru. Aya masezerano yashizweho umukono ku wa 29 Kamena 2026 yemerera u Rwanda gukora ibikomoka kuri peteroli ku masoko yo hirya no hino ku isi dukoresheje ibikorwa remezo bya Kenya haba mu kubibika ndetse no ku bwikorezi bwayo. Hasomwe kandi amasezerano abiri azifashishwa mu ishyirwa mu bikorwa ni ukuvuga amasezerano y'impande eshatu hagati ya guverinoma y'u Rwanda ndetse na guverinoma ya Kenya na Rwanda National Energy Company n'amasezerano y'ububiko n'ubwikorezi bw'ibikomoka kuri peteroli hagati ya Rwanda National Energy Company ndetse na Kenya Pipeline Company. Rero igihugu cy'u Rwanda cyasobanuye ko aya masezerano ari intambwe ikomeye mu bufatanye bw'ibihugu byo mu karere no mu kwihaza mu bikomoka kuri peteroli. Zimwe mu nyungu u Rwanda rwitezemo no kwihaza ndetse no kongera ingano y'ibikomoka kuri peteroli mu gihugu, guhangana n'ihungabana ry'isoko rya peteroli mu karere ndetse no ku rwego mpuzamahanga, guteza imbere ubufatanye mu by'ubukungu hagati y'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Kenya ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Aya masezerano kandi ashimangira ingamba z'u Rwanda zo kongera inzira zitandukanye zinyuzwamo ibikomoka kuri peteroli hagamijwe ko biboneka ku isoko mu buryo buhagije kandi burambye. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Antoine Marie Kajangwe wari uhagarariye u Rwanda muri uyu muhango yavuze ko iyi ntambwe itewe nyuma y'imyaka 2 n'igice igitekerezo kivutse kiganirwaho kugeza ubwo kivuyemo umusaruro ukomeye. Yagize ati amasezerano yose aratanga icyizere kuri guverinoma zombi n'inzego z'abikorera kandi ashyiraho umusingi w'igihe kirekire w'imikoranire mu bijyanye n'ubwikorezi bw'ibikomoka kuri peteroli. Yashimangiye ko nk'ibihugu byombi bihuriye mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba inyungu yabyo itaturuka mu gukora buri cyose kiba nyamwigendaho ahubwo izava mu guhuza imikorere uburyo n'inzego z'ubugenzuzi no gusangira ibikorwa remezo hagamijwe kugabanya ikiguzi mu bucuruzi. Yakomeje kandi ashimangira ko umuhora wa ruguru ari ingenzi mu rwego rw'ubukungu ariko gukoresha icyambu cya Kenya n'imiyoboro yayo y'ibikomoka kuri peteroli bizazamura urwego rwo gukwirakwiza ibikomoka kuri peteroli mu karere rukagira imbaraga kandi bikaboneka ku gihe kandi bigateza imbere ukwihuza mu bukungu k'umuryango n'isoko rusange rya Afurika. Yakomeje agira ati umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ingufu na Peteroli muri Kenya Opiyo Wandanyi yatangaje ko binyuze mu masezerano yasinywe Kenya yiteguye gufatanya n'u Rwanda kwihaza ku bikomoka kuri peteroli. Yagize ati Kenya izoroshya inzira bihamya icyizere cyo kujyana ibikomoka kuri peteroli bitunganyijwe mu gihugu cy'u Rwanda. Yashimangiye ko hanyuma y'amasezerano u Rwanda ruzatangira kunyuza
metero kibe ibihumbi 500 z'ibikomoka kuri peteroli mu muhora wa ruguru, zivuye ku bihumbi 50 ku mwaka, bivuze ko zizi kuba inshuro 10. Aya masezerano arahita atangira gushyirwa mu bikorwa binyuze mu nzego zagenwe arizo RNEC ndetse na KPC mu bufatanye n'izindi nzego za leta z'ibihugu byombi. Lisansi nyinshi igera mu Rwanda ikurwa ku byambu byo muri Tanzania, Dar es Salaam na Mombasa muri Kenya, kugira ngo igere kuri ibyo bihugu iba yaturutse ahandi, kuko 40% bya lisansi ijya muri Afurika y'Iburasirazuba iba yaturutse mu Buhinde, naho 37% ituruka muri Arabia Saudite. Guverinoma y'u Rwanda yahamije ko yiyemeje gukora ibishoboka byose ngo ibikomoka kuri peteroli biboneke mu gihugu mu buryo buhagije kandi buhoraho. Impande zombi rero zaje kuba zisinyana amasezerano, zahamije ko ari intambwe ikomeye mu kwihuza kw'akarere mu bukungu. Amasezerano yasinywe azatuma u Rwanda rwifashisha ibikomoka kuri peteroli mu bikorwa remezo bya Kenya, mu gutwara ndetse no kubika ibikomoka kuri peteroli. Ngayo nguko n'amakuru yihutirwa yaragenewe buri munyarwanda wese ahava akagera, mumenye ko ibintu byatangiye kujya mu buryo. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.